Tujyavuga ashaka ko tujya kuryama icyo mbwira ngo wananiye wasinzira ubwo none se wakoze icyo cyatumye unanira. Nakufatoje maze gukapota ndanatropa ndangije kugenda mu kikoni guteka n'ibyo uri bugiye urumva ratavugize mpamvu mvuga ngo ngo ntupfa mu kapo mbatwari kugira ngo ujye kuryama ati ntabwo nkomeza kwicara aho nkunamye mu kicyo ngo mwene kigo utabishoboye kandi ubwire ariko buri ijoro tugiye n'ijoro tukabanza wenda ejo aba yaruhutse noneho ubu kase wabishikora iki Nakoze kudama n'amasaha atatu wunamye buriya nduhutse ejo nakunyese mura akubwate ko nabona umupira wawe shaka vuba tugende ndashaka kuryama ariko nahe nyina rona kwigeze mura turi kweyo niba adaguye gicyuye gicyo ndabona rero nsaje kurya agira vuba wambumye bino uransanga mu cyumba ndaje rwose ntabwo ndi gutinda ndaje ugiye mu cyumba ubwo uransanga sawa ndahe sange kandi nyine ngira vuba ngabanye umunwa sawa ntabwo ari kigali koko koko uriya ndamu ubu ndamubasha Yeah.
nijoro atabona areba ahangaha ni kumwe harabona umva nakubwiye ngo sinakubwiye nta mbaraga mfite sibyo nta mbaraga mfite gusa kunaniza umbwira ibigambo byinshi shahano tugende shahano tugende rewe urashaka kuri tugende rwose mamma mia, sono scaduto. Ma questa cosa non è molto grande. C'è una cosa che ti dice. Ma cosa? Ecco, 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 se ku kirindira ko umuntu agomba kuvuga amagambo menshi uko bigeze hano mu cyumba gutwara iki ariko yenda urabona ku manje nyine uko nanjye reka reka nawe utabigirire isoni aho kandi nanjye nk'uko yakwiye nese ku kibanza kundushya ibintu byose mubwiye ukabanza kundu ubundi ubona tuzabana gutyo wirirwa unzengereza gutyo hasi amusore ariko ntacyo tunagira ariko buriya niyo tara kugaga ijoro ninjoro se niente gitegwa joro basi ndabyemeye ariko rero buriya ninjoro bari byiza kuko kumanywa ye n'iki kizo bagigika karubanda mama izuba se bizaza nese izuba hari ryo uri kureba riri kuvira ntabwo uri mu nzu arubwo riri kukomera umutwe se muri ijoro ryumva ryo mu mabati urimo gukora kuri aho urimo kwiyesebura uzi kurupa kabeme imbawe ibyokere biba bikomeye byatari rwose nyinitse ibyo yuko rero tambo kujya mu buriri kuramuze ngo tuzije mu buriri ndumva nta bindi mfite byo kuganira nawe ntabwo uretse basi tuba ducuma amasaha ese ko ukiri kundindiriza amasaha wakoze ibyo ndi kukubwira basi amasaha ya saa kumi n'enda buriya mbaga amahumbezi aba naje mareko kandi rero ntabwo uyu rwose sinzi mbe ngende kuko urabona kugira ngo ugenda se ujya icazwa aho ngaho kugira ngo icazwa aho ngaho urabizi urabizi uzi ko rero nikiva nawe habonye rero kwanza mwicyo we no wicene hano ku mwicyo mwicyo sibyo mwicyo turaza kuse kaza yese bo sibyo icara hano bimbire neza mwicyo sibyo gutuma amasaha ntabwo tukubyumva neza ubu bacye no mutima hamwe igira ikibazo icara ni mwicyo yego hari ifiti yero kuba ayakura no gusuko nari nariye no ne ubindi ikugiye hejuru bishwashye icara hano icara hano ariko ntukampagarare hejuru njye mvuga wumve njye mvuga wumve ariko mama njye nzira gute njye mvuga wumve ariko mama icara hano reka nkubwire maze icyumweru mvuye mu cyaro icara nyine ubwire ya we ariko reka nkubwire umva nkubwire niba udashaka kunyumva ndaguhaye usohoke ugende ntabwo abakozi babuze muri uyu mujyi wa Kigali hari bikunyumva neza ariko n'ikindi cya kabiri ntushaka kugusobanura nsobanura iki bicazwa aho ngaho mbwire ye mu cyane dore harashyiramo uyu ngubu hamaze kushyiramo igisina cyanjye dore kiro akazi kawe turebe kutarambwira ngo ninguhe amafaranga ujye kwa muganga se wereka se nyereka nyina se nyereka aho se bisabwa ariko wereka urebe turebe nyine basiramu kuko maze cyumweru mvuye ku ndetse uri kujya ngo ugere hano barari ndi mu ruza ku gisina nyine wereka yaba we na no uri rwanjye nguteje none se nubwo nyine nyereka turebe ko basiramu wivuba we nyereka nyire turebe ko utari kumbeshya basiramu wivuba mabonye rwose rwose sinagushuta rwose nuko sinagushuta ngo bimari nyine nyereka mabonye rwose ariko ubundi amagambo ugira uyakora mabonye ntabwo rwose kandi rwose
cose, non importa cosa non accomessa, guarda, cose canse. Non è vero. Non è vero. Tu non hai mai messo tutto.